ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasukumida TV kuna muhungu w'abanyarwanda Jesus kuba mpanga icyo gere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi murabizi neza ko ari je muntu wa mbere ufite amakuru ya mbere na mbere mu gihugu abagenda cicekana hirya no hino ariko noneho abantu bari bakomeje kumbaza bati Jesus kuba mpango ariko umuntu bita Bwiza watinye kumuvuga nyuma yaho ufitiye video ngo arimo arakubita kwa gahunda kwa pare kwa ndani kwa chini ndavuga nti mu byitondeshe gake gake hari amakuru nimo ndagenda mbagusanyiriza so abantu baza kuza kumbwira ngo Bwiza ngo ntagari mu gihugu ngo ashobora kuba mu rurimi rw'ikinyamurenge babyita kubomboka ngo ashobora kuba yarabombotse ngo yarabonye ngo umusore ngo umujyana ngo hanze ngo nibiki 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 amakuru naje gukurura rero mu gitondo saa 12 n'iminota 47 n'amasegonda 59 amakuru aramaze kongeraho ambwira ko uwitwa Bwiza ibi bimwe abantu batekerezaga ngo wenda ngo yagiye ku mugabo ngo yagiye ngo za Belgique ngo aratoroka nka kwa kundi kuntu ba Medi bagiye no umwana w'umukobwa ngo buryo yari yagiye gushotinga I Burundi video ebyiri z'indirimbo so abantu rero badaga bahimba himba inkuru na za nkuru zinajyaga mbona kutubuga nkoranyambaga nashatse kuvuga amazina nimuzajya mwongera kubizera pe ibinyamakuru cyangwa se ibitangazamakuru bya hano mu Rwanda byo bimaze kujya binsetse umuhanzi The Ben yagiye muri Zanzibar baraje batubwiye ko yagiye Maldives munyumvire Bwiza yagiye kwishutingira video ze I Burundi hano hakurya ariko baraje bavuze ko ngo yagiye ngo gutura ngo za Belgique ngo na za France ukibaza niba umuntu yatura umuntu umwe yatura mu bihugu bibiri cyarimo siza rwo nimbe cyo cyere muri muracyumva so udutangaza makuru twari mu Rwanda utwinshi nimukaje mutwumva mujye mumbanza mutegereze Jesus kuba mpanga icyo gere mu nkuba mbazanire ya makuru afite ubwino amakuru acukumbuje erega burya nabo barabizi bara bose bategereza ko nkora inkuru bakaza bakayifata bakajya ku nyire kuyidevelop ariko ninjye bazanye inkuru za mbere na mbere ibyo ngibyo se ndutabyeme barabizi neza barabizi baraza gukora ibintu nkuru bahita bamenya n'ubundi ko Bwiza yagiye gukora iki yagiye gukora video barabanje kubeshya n'ibi byose babone kujya kuyinyomoza ikintu cy'ambere kinambabaza nuko batajya banamereza credit ubundi niba wibye inkuru y'umuntu uraza ukamuha credit kugira ngo basi ujye unamenya ngo inkuru yavuye ariko buriya icyo cya mbere cy'imbabazi iyo ari inkuru marabitse cyangwa se nkuru itizewe iribwo yatangira kubakanda ukajya kumva kumva ngo inkuru ngo twayikwi kwa Jesus Kristo cyangwa se ngo twayikwi kwa Decat icyo gihe ni igihe habaye ikibazo ariko mu gihe hatabaye ikibazo ntago bibuka gutanga credit mbihereye amakuru nyayo rero mugende ariko kubera ko nyine ari ibintu byiza kubera ko Bwiza yagiye gukora indirimbo shoot za video ebyiri ntago baza kuza kubivuga ntago baza kubivuga yaza kuwe nari nka kandi kantu kasaga n'ibiki byose yagiye mu kabari ahantu cyangwa se yagiye muri restaurant abura amafaranga yo kwishyura ibyo byari kuvugwa ariko kubera ko ari iby'indirimbo ntago biza kuza kuvugwa mwabanyamakuru mwebe mujye mwiyongoza kabisa munagerageze kwandika inkuru nziza ku muntu cyangwa se inkuru z'iterambere apana gushaka inkuru marabitse gusa sinzi nibyo kintu nagiye cyumvikana kaze yewe nigende naravuga ngo sinzigera nkora ibiganiro barambira ndabiza abantu benshi babakeneye no gukomeza kumva Jesus kuba mpango abandi bakeneye kwirebera rino toto abandi bakeneye kwimvira ijwi ryanjye ariko icyo nababwira cyo abantu mu nkurikira gatano kuri gatano muzakomereza aho ngaho namwe mu mudashaka gukora subscribe muzarurere ababishaka mujye mubikora nkuko simba mbibategetse ubikore cyangwa se ururere